birashoboka ko abavandimwe bakuvaho, birashoboka ko mu kazi kahagarara, ariko mwibutse ngo haracyari ibyiringiro. Nubwo igiti kijya gitemwa kijya cyongera kigashibuka. Imana ihimbazwe. Enesedrome, Imana idufashe. Ndakwinginze kugira ngo uyu munsi wa none wongere wizere Imana Data, wongere wizere Imana ikora, wongere wizere Imana izura. Imana ihimbazwe. Aleluya. Kubera ko gusenga ari amaboko asingira ibitagaragara, nje kukubwira imbaraga z'Imana yacu. Imana ihimbazwe. Shimiye Imana itagira Enezodra, itagirambirwa abantu, itavuga ngo abantu bashakuje, tavuga Enezodrayi. Dushima Imana yumva Ikinyarwanda, kumva Icyongereza seka. Aravuga ngo nimureke nambira Imana yacu so kungo bikanyimika Sawuli. Aravuga ngo niyo Mana nzakorera. Icyamu uyu munsi wa none nda alasikodra, ndaje kukwibutsa uyu munsi mubwire ko uyu Dawidi Imana yigeze imukoresha iby'ubutwari, aca Goliyati umutwe Enedro. Abisiraheli babona ikintu cyitwa agaci. Haleluya. Natakosibele kotrimen. Ngo nuko Dawidi afata igihanga cya Goliyati. Mu yandi magambo, Imana ikugabize Goliyati ukumaze igihe. Mama niwongera uteora indi nkota, wice Goliyati w'amadeni, wice Goliyati wo kwangwa, wice Goliyati yo kusenya. Uyu Goliyati ukumaze igihe imbere, ndavuze ngo napfe mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo niwakire ubutabazi buva ku Mwami. Yego. Ariko Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo Enesodra, umuririmbyi waravuze ngo ibihe byiza ibihe sengu Uwiteka bijya bikura umuntu mu magarara. Doti eta enayi, imagarara umuntu azibamo. Hari igihe umuntu agera mu magarara zo kwiheba, hari igihe umuntu agera mu magarara z'igisuzuguriro, ariko ndakuzaniye ijambo rikubwira ngo uyu munsi niwigirire nabi. Mu alatiko simanga muzaniye ijambo rikubwira ngo la Imana ije kubana nawe mu bihe bigoye bisa nk'ibi. Batangiye kurya saa sita na nimugoroba, aba bantu baribagirwa. Ariko niki kiguteye kwibagirwa? Ni aletukisima, niki cyagutera kwibagirwa? Twarambaraga inkweto imwe we, Imana aleluya. Ariko uyu munsi nta nizo twagiraga tuba mu cyaro tugendesha ibirenge, ariko tusigaye twirirwa Kigali twambaye, tugahindira congo tugashyiramo iyi Mana. Twayibagirwa gute? Twakwagirwa Imana dute? Oya ntitwayibagirwa. None se uribagiwe? Wibagiwe ko BNFI, wibagiwe yuko ubuzima twaciyemo twaryaga imengeri tukarya ibiki n'ibiki, ariko uyu munsi twaba turi kurya nomero ya mbere byabuze. Ubuzima twayibagirwa koko. Oya. Turabashuhuje abakunzi b'Umuremyi TV, twongeye kubashimira uburyo mudukurikira abo majyepfo, majyaruguru, iburengerazuba, iburasirazuba. Turabashuhuje cyane namwe abari muri Kigali, turabashuhuje. Imana ibarinde kandi bakomeze. Nukuri turabibona cyane, muradukurikira, natwe turabakunda. Abo muri diaspora namwe Imana ibaha umugisha kandi ibakomeze. Muri uyu mwanya rero tugiye kumva ijambo ry'Imana n'umukozi w'Imana. Imana yasize amavuta kandi Imana yahaye umugisha. Ngaho rero nimudukurikire ku Muremyi TV, mukanda subscribe, like, comment kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu tujya dukora. Imana rero baho umugisha. Reka tumuhe karibu n'ubundi atangira kudusengera Imana kugira ngo noneho dukomeze twumva ijambo ry'Imana. Ni karibu umukozi w'Imana. Amen. Mana yacu, Mana yera, Mana ikomeye, uruwera, izina ryawe niryubahwe. Kandi ubwami bwawe nibuze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko ba mu ijuru. Turasenze kuko twamaze ko kumenya Enedra, gusenga ari amaboko asingira ibitagaragara. Twamaze ko gusenga, twamenye yuko gusenga gushobora kubesha umuntu mu bihe ataka destire dro amataka bayarimo. Mwami turanzanye imbaraga z'Imana nizibane natwe. Dusengeye abari mu Rwanda n'abari hanze y'igihugu. Sengeye abarundi, abaganda, abakongomana, abari mu Rwanda, mu majyepfo, majyaruguru. Sengeye abari hanze mu bihugu bitandukanye. Tabye umwuka wera hazabane natwe. Mwuka wera muziranenge, mwuka wera azatwigaragarize. Ba mu ruhande rwacu kuzuza umwuka wera, dusobanurira ibyenda kuba. Mwami Yesu, muri bibe bigoye ruje abagenzi, ngaho nubane natwe. Yesu Kristo urakoze urakarama. Amen. Amen. Ni karibu rero. Urakoze cyane.
ndishimye cyane mu mutima. Uri kumwe na Samsoni cyangwa se Burindwi wa karindwi, nitwa Burindwi Samsoni nkunda Imana. Kandi uyu munsi none ndishimye wowe utubonye mu kiganiro cy'uyu munsi, kugira ngo uyu munsi nze kukwinginga kugira ngo uze kubana natwe mu ijambo ry'Imana, uzane umutima n'ibitekerezo byawe, ubundi tuze kubana mu ijambo ry'Imana. Ndashaka kukwibutsa nkubwire ngo Yesu aragukunda kandi agufiteho imbabazi. Ndashaka kukubwira ko ahari kurira kwararira umuntu, ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Haleluya, Imana ihimbazwe. Dobe enesainedra. Daniel avuze ngo cyokora bazi Imana yabo bazakomera. Aravuga ngo nibamara gukomera nibizarangiriraho. Aravuga ngo ahubwo bazakora iby'ubutwari. Cyama Imana igakorana nawe iby'ubutwari. Cyama Imana ikakwigaragariza. Cyama Imana ikagukiza uburwayi ufite. Cyama kugisasura maze igihe. Ndahanura ku buzima bwawe. Ndavuze ngo nemosire drome. Niwiringira Imana data nyir'ingabo. Niwiringira Imana yaguhamagaye. Iyo ni Imana yo kudestaye brome. Birashoboka ko imiryango yaguta, birashoboka ko abavandimwe bakuvaho, birashoboka ko mu kazi kahagarara, ariko mwibutse ngo haracyari ibyiringiro. Nubwo igiti kijya gitemwa kijya cyongera kigashibuka. Imana ihimbazwe enesedrome. Imana idufashe. Ndakwinginze kugira ngo uyu munsi wa none wongere wizere Imana data, wongere wizere Imana ikora, wongere wizere Imana izura. Imana ihimbazwe. Haleluya. Kubera ko gusenga ari amaboko asingira ibitagaragara, nje kukubwira imbaraga z'Imana yacu. Imana ihimbazwe. Shimiye Imana itagira enezodra, itagirambirwa abantu, itavuga ngo abantu bashakuje, tavuga enezodrayi. Dushima Imana yumva Ikinyarwanda, kumva Icyongereza n'izindi ndimi. Bimene shine grome, abantu bakavugira rimwe mu isi byaremwe. Imana ikumva icyo ushatse kuvuga. Iyo niyo Mana nje kukubwira. Haleluya. Imana ihimbazwe. Amen. Imana ishimwe. Nubwo wagera kure, ariko hari ijambo Imana yakuvuzeho. Nubwo waca mu ntambara, hari ijambo Imana yakuvuzeho. Ijambo Imana ari kuvuzeho riruta iry'umurozi yavuze. Umurozi yavuze ko utazabyara, umurozi yavuze ko utazashaka, ariko icyo gihe kirarangiye. Imana enosidro, igihe winjemo ni igihe cy'Imana. Icyo gihe urakibyariramo, icyo gihe ugicururizemo, icyo gihe uracyubakirira mu rugo, kuko ari Imana ikora, kuko ari Imana yabanye nawe. N'uyu munsi ndavuze ngo yongere igaruke. Haleluya. Nukuri Imana yongere igaruke. Mama, Imana nigaruke. Warabyaye uzi yuko abana bazakumvisha, abana birangira babaye ibirara, ariko uyu munsi Imana nigaruka. Aba bana murahuza inama, aba bana aba bana baragutega amatwi. Icyama Imana ikabana nawe, icyama Imana ikatwiyereka, icyama Imana adosire dro. Imana ihimbazwe. Dawidi yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo eneshine grom, enetras, aravuga ngo nibutse iminsi ya kera. Aravuga ngo nkuramburira amaboko. Ni igihe cyo kurambura amaboko tugashimira Imana. Ndashaka kuvana ikintu cyitwa amaganya n'agahinda ku buzima bwawe. Yego. Ureba agaciro k'ibyo Imana yakoze, ibyo yakoze ubikusanya, biraza kugutera gushima. Ureba ibyo Imana yaremye, haleluya, biraza kugutera kongera kumva mone glory. Icyamu uyu munsi Dawidi ngo yibuka ahantu Imana yamukuye. Dawidi amaze kwibuka ahantu Imana yamukuye, ngo arangije avuga ngo mureke ntambira Imana, ngo arangije arataraka, ngo Bibiliya irambwira ngo umwitero uragwa. Ngako kanya umwitero umaze kugwa, ngo nuko umugore waramuseka, aravuga ngo nimureke ntambira Imana yaciye so ku ngoma ikanyimika Sawuli. Aravuga ngo niyo Mana nzakorera. Icyamu uyu munsi wa none alasikodra, ndaje kukwibutsa uyu munsi mubwire ko uyu Dawidi Imana yigeze imukoresha iby'ubutwari, aca Goliyati umutwe enedro. Abisiraheli babona ikintu cyitwa agaci. Haleluya. Natakosibele kotrimen. Ngo nuko Dawidi afata igihanga cya Goliyati. Mu yandi magambo, Imana ikugabize Goliyati ukumaze igihe. Mama, niwongera uteore indi nkota, wice Goliyati w'amadeni, wice Goliyati wo kwangwa, wice Goliyati yo kusenya. Uyu Goliyati ukumaze igihe imbere, ndavuze ngo napfe mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo niwakire ubutabazi buva ku Mwana. Yego. Haleluya. Reka nkubwize,
hari ijambo ry'Imana nuryizera enese wodrome abahanuzi bahanura ariko ubu buhanuzi buza bugasanga nta jambo wagwa vuba bikarangira wakwibagirana vuba ariko izera ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana riraturuta ijambo ry'Imana grome ijambo ry'Imana ni rigari ijambo ry'Imana rihindura ibyanze guhinduka Imana ihimbaza haleluya muririmbyi yararirimbye aravuga ngo nk'uko imvura iguye igihembura imyaka Imana dosimene dro Imana iguhembure Imana niguhembura abashatse kumwara barakorwa n'isoni tusome ijambo ry'Imana yego teto ene eva elashi ndumva imbaraga z'Imana zimanutse yego ndumva ene shando turi mu kirere cy'amavuta yo hejuru turi mu kirere cyo guhanura ntuzane ibuhanuzi bukubwira ngo niwigirire nabi ntuzane ibuhanuzi bukubwira ngo humura Imana ijye ibasha kwibagiza umuntu umubabaro yashaka icyamubabaje akakibura iyo ni Imana amafaranga ntiyaguha umunezero amashuri wize ntiyaguha umunezero ariko Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo enesodra umuririmbyi waravuze ngo ibihe byiza ibihe sengu Uwiteka bijya bikura umuntu mu magarara doti eta enayi imagarara umuntu azibamo hari igihe umuntu agera mu magarara zo kwiheba hari igihe umuntu agera mu magarara z'igisuzuguriro ariko ndakuzaniye ijambo rikubwira ngo uyu munsi niwigirire nabi alatiko simanga nkuzaniye ijambo rikubwira ngo la Imana ije kubana nawe mu bihe bigoye bisa nk'ibi nibihe enestandoma nibihabera basinziriye nibihabera dohemango bibagiwe Imana bahugishijwe n'ibindi ariko nigiye cyo kongera kubana n'Imana nigiye cyo kongera gusana inkike zasenyutse ni alatikosima nigiye cyo kongera gukubita amavi hasabera bagasenga nigiye abanyarwanda batagomba kwibagirwa Imana yabahamagaye nigiye tugomba kwibuka Imana yadukuye mu bihe bikomeye twarangiza tugapfukama tukayibwira ngo Mana uyu munsi turagushimiye yego haleluya turagushimiye umubyeyi uyu munsi wa none wayibwira ngo Mana urugo rwanjye rumaze imyaka 5 rumaze imyaka 10 ugahita uvuga ati shimiye Imana ko ruramye iz'abandi zarasenyutse ukayibwira ngo Mana ya Isaka na Yakobo nibutse iminsi ya kera nongeye kukuramburira amaboko y'Imana ni magari amaboko y'Imana ni maremare mubwira ngo ijoro ryaba ijoro ukarara urimo urarira igitanda cyawe kikaba kizwi n'agahinda ufite kuko nasanze n'agahinda k'igisirimu kabaho agahinda kose n'agahinda ariko Imana ijya ibasha gukiza umuntu inimba aleluya Imana ijya ibasha gukiza umuntu agahinda yashaka icyamubabaje akakibura ari kurira kwararira umuntu komera tuza umutima ntambara uri kurwana nizi igihe gitoya amarira urimo urarira nayo igihe gitoya reka nkubwire kuba warashatse n'ibikwibagiza Imana kuba ufite akazi keza muri biro n'ibikwibagiza Imana ahubwo bigutere kongera kubana n'Imana mu buryo bwiza bwo gusenga haleluya twagiye dusenga Imana twabwira ngo Mana nudukura mu cyaro tuzagushimira tugeze Kigali abantu bavuye mu cyaro bageze Kigali batangiye kurya saa sita na nimugoroba aba bantu baribagirwa ariko niki kiguteye kwibagirwa ni aletukisima niki cyagutera kwibagirwa twarambaraga inkweto imwe we Imana aleluya ariko uyu munsi nta nizo twagiraga tuba mu cyaro tugendesha ibirenge ariko tusigaye twirirwa Kigali twambaye tugahindira congo tugashyiramo iyi Imana twayibagirwa gute twakwibagirwa Imana oya ntitwayibagirwa none wibagiwe ko dobe enefari wibagiwe yuko ubuzima twaciyemo twaryaga imengeri tukarya ibiki n'ibiki ariko uyu munsi twaba turi kurya nomero ya mbere byabuze ubuzima twayibagirwa koko twakwibagirwa Imana idukuye mu cyaro ejo mu gitondo tukagera aleluya tukagera Kigali tukabasha kudeshandoma tukabasha kubyara tugaheka iyi Imana twayibagirwa ko yadukoreye amakwe bikomeye none se twakwibagirwa Imana wakwibagirwa Imana se ko yakurije indege ukurira indege mu muryango w'iwanyu nta byari bihari none se urabyibagiwe wakwibagirwa
nibutse ibihe bya kera. none se twakwibagirwa twabayeho nta n'amatelefone tugira twandika impapuro tukazohereza, uyu munsi tukaba turi enedro turi kubwiriza mu buryo bwa onorayini n'amahanga ntabwo twakwibagirwa imirimo y'Imana kuko amaboko y'Imana arahari. Yego, haleluya. Mana ihimbazwe. Leto kese mandrayi reko si again. Jambo ry'Imana ryo rimbwira tegeka kwa kabiri ibice byaho bivuga ngo dorome shayinega, hango dore igihe mwazengurukiye umusozi kirahagije, hango noneho ni mucyamike akira gucamika cyamika kugihe umaze ugiye uzamuka, wazamutse umusozi w'ibibazo, zamuka umusozi w'intambara, zamuka umusozi w'uburwayi, wete semayidrom waragiye urwara indwara yitwa kuva, iyi ndwara uyimara n'igihe arasikodre, abaganga barakurambirwa, ndakubwiye ngo amaboko y'abaganga naniriwe niho amaboko y'Imana aza gukora. Kotingezene mango alese pasema, nakubwiye ngo aho abantu babonaga nta kigenda, aho ni Imana ije kubikorera. Ubwire ngo Imana irakora, ubwire ngo Imana iratabara, ubwire ngo Imana irahari. Reka nkubwire hete simene gome, Imana yabanye n'Abisirayeli ikabambutse inyanja itukura, ikwambutse mu ntambara umazemo igihe, ikwambutse mu kigeragezo, ikwambutse dorome, ikwambutse nawe urongorwe, ikwambutse nawe ubona akazi, ikwambutse urubanza uri kuburana Imana irutsinde. Imana ambutse, Imana igira ikikora. Nukuri kore. Mana ishimwe, Mana ihimbazwe. Cyama uyu munsi ukongera ukibuka ibihe, cyama uyu munsi ukongera ugasenga, cyama uyu munsi ukegera Imana, cyama uyu munsi ukama mu mamagaro, cyama uyu munsi ukibuka bajya gufasha imfubyi, kajya ufasha abapfakazi, ugasura abarwayi, cyama ukagaruka mu muhamagaro alasiko de mode siredre. Cyama uyu munsi wa none kongera alewe de bosiko dima, cyama ukongera kubona ineza y'Imana. Haya basiko de mowaima, wabonaga rezeva, wabona gutababarirwa, ibyaha wakoze ari byinshi, uzana ijambo rivuga ngo babazi z'Imana ziriho, uzana ijambo rivuga ngo niwakire kubabarirwa, uzana ijambo rivuga ngo niwakire imbabazi. Rodebo shikeredra, wajyaga wicira imanza, wajyaga bona utatabarwa, ariko Yesu agufitiye imbabazi, ateze amaboko aragushaka, ateze amaboko agutegeye amaboko, haravuze ngo ngwino we wari urushya ruremerewe, haravuze ngo ngwino wari warihebye, haravuze ngo ngwino kuko Imana irakora, Imana iratabara, Imana irarengera. Rezevezemoa, Imana destandoma, Imana regrere vobiwa, Imana iri kumwe natwe. Reka nkubwire ngo wizerane nanjye, reka nkubwire ngo nyongere kwizera, niwongere uterura ibuye. Hedebo shikaredraya, Goriyati kumaze igihe imbere, uyu Goriyati arakurwaho, niwongere dosire drome, niwongere kwizera. Abigishwa bari kumwe na Yesu bo birangije baranamuka, birangije baratarara, havuga ngo mwami Yesu wera, twongerere kwizera, abera nibongere kwizera. Mana yambwiye ibintu bitatu uyu Yesu, uzabona Imana amaso ku maso, Mana y'amagambo nedrome iriweze atotidebo rezeveze gere mando de kuarabini wayasika. Ukeneye kubona Imana bundi busha, ukeneye kubona Imana bitandukanye nuko wayibonye, warize ubona nakazi ubona, warize kwiga wine grobe fo, ubona nacyo byakumariye, ubona wanebo shine drome risase waranayibagiwe, wayobewe nimba waranize, ariko ndahanura ku buzima bwawe nuhabwa akazi, niwongera ubona Imana kuko Imana iro kandi ikomeye. Yego, haleluya. Rezebone kiredra mando de kuwa mayenevo zobe etase maigre nongoza minasiredra haya wazadraya bone. Waruze ko bagutereza cyamunara, ariko Imana irakubwengeje kwishyura, wabonaga nabo ko dufite, ariko ndakubwiye ngo akira kwishyurirwa. Wabonaga minerivare y'abana yabuze, ariko ndavuze ngo ni wakire minerivare. Ndahanura ku buzima bwawe. Haleluya. Wowe desaya bine gome, wowe regere shine grace, wowe uribuze kubona destandoma, wowe uribuze kubona iki kiganiro, ndagira ngo uze kwizerana natwe, ndagira ngo uze kubana
natwe lando manda bone shine maze Imana ikuregere maze adestando mairevo Imana ije kukwigaragariza mu kibazo umaranye igihe mene dosire draje kuko Imana ni umubyeyi Imana igutegeye amaboko ego de bone shine benshi bakubwira ko ikwishe benshi bakubwira kurimbutse ariko nakubwiye ngo uri ubugingo nakubwiye ngo uri ubugingo muzana ijambo rivuga ngo uri ubugingo muzana ijambo rivuga ngo akira imbabazi muzana ijambo rivuga ngo akira guhinduka muzana ijambo rivuga ngo niwakire Yesu ari ku musaraba haba ngo byose birarangiye Imana izirangize Imana izikureho Imana ibane nawe Imana detaye moregere Imana ikwirevoma icyamuye umunsi ukabona Imana cyama mu mezi anasigaye umwaka urangire Imana ikwiyeretse icyama ya mezi asigaye ukabona dorome n'Imana itabara n'Imana itanga kubaho ikura mu bukode itanga amazu ikiza uburwayi ene modegozebo dushimiye Imana data wa twese twasomye Bibiliya dusanga Abisirayeli barambutse inyanja itukura iyo tuza gusoma tugasanga baraguye mu nyanja ntibavemo icyo ntabwo cyari igihamya ariko icyaduhamiriza kwizera Kristo nuko twasanze amazi yaratandukanyemo kabiri abera b'Imana bakambuka icyo nicyo kiduhamiriza tukavuga ko Imana ikora twasomye amakuru umugabo witwa Petero ubwo yari muri gereza arinzwe n'abasirikare 16 ikidutera kwizera no kubona Imana nuko twasanze gereza yarafungutse yarangiza agasohoka gereza adapfuye iyo niyo Mana alatikozema iyo niyo Mana tuvuga aka kanya twongera kwizera tukamenya ko Imana iriho Imana ihimbazwe haleluya ndagira ngo wongere izindi mbaraga zo kongera kwizera toperegana masiredra nubwo wabonaga na gisubizo nubwo wabonaga na nzira nubwo wabonaga na butabazi tugire gusenga mubwira ngo Imana iriho Imana irakora Imana igusubize kwambika imbaraga kubera isoko ekunyemere dusengane mama nyemera dusenge mukobwa nyemera dusenge papa nyemera dusenge eko tayinendero byari byakuyobeye wasatse viza biranga shaka ibyangombwa biranga barakugambanira mu kazi urirukanwa bira erege uwitwa n'ubushomeri ye wa musore we wapanze ubukwe burapfa ariko ndakubwiye ngo ni wakire drome wakire neza Imana wakire gukomera Yesu wera ndabibona uri murabibona uri kubona iki kiganiro turi kumwe ku murongo turi kumwe imbere y'Imana ndagira ngo usenge Imana maze wiringire ihoraho izibane nawe kadusengane mu izina rya Yesu ruwera ruwitekana iryo zina ryawe rushaho kubana natwe twambike imbaraga suko umwuka wera duhereze ibihe byo gusenga ubwo abantu b'Imana abera bo musaraba intwaro zabo zamaze kugimba Mana de kodemonema twongere ducyaze twongere duterura intwaro twongere gukomeza tubane nawe twi ale kotandoma twi ale wasire tobi ozemanda koze greme sirerege mangoze bore shando wetando maigrayi koze weze maigrevema lota koze maigraya Mana nibutse umugabo drome witwezekiye Eloma ubwo amubwira ngo namanuke kudrema mu kibaya cy'amagufwa yari yarumye arakuregome uramaza ngo mbezekiriwe hati mbese wandebeye longe masodra haravango nukuri nabonye havango mbosubonye iki longe matangra haravango mbonye amagufwa nekotegorema uramaza ngo mbese aya magufwa yakongera kabaho uravango Uwiteka we hati ni wowe ubizi Mana nanyaravuze ngo ni wowe ubizi ni wowe uzaba abakobwa Mana ni wowe uzaba abasore Mana igihe bamariye mu kibaya kibaya mwami w'amahoro iyo umuntu atinze mu butayu arahagwa iyo umuntu atinze mu butayu heko deboshima habona nta gisubizo Bana natwe tugirire neza aho inzira zitari ziri uhaca inzira hesha icyubahiro mu izina rya Rabisenyeri amen amen urakoze cyane Imana ibahe umugisha amen amen